birabahama ibikorere tuvuga niyo ibyo tuvuga tubiherekerezanya n'ibimenyetso ubu muri aka kanya tumaze kuvuga ibimenyetso birenze icumi biranga abo bavantara ntabwo twasubiye inyuma ngo tujye kuvuga bya bindi dusanzwe tuvuga byo kurandura imyaka byo guhenurura abagore mu nzira ibintu bitigeze bibaho mu Rwanda rwa mbere y'itariki ya mbere z'ukwa cumi n'imirongo ike sinigeze mbona akana k'agasore gatinyuka gufata umumama w'imyaka mirongo itandatu mirongo irindwi amukubita inkoni sinigeze mbibona rwose ibi bintu mbibabwira n'abandusha imyaka bazaze hano bagabo bakuru batwagira ngo bambwire ko byize babona aho bahenurura umuntu w'umukecuru ungana kuriya igihugu kitagira abakuru igihugu kitagira umuco igihugu kitagira kirazira ni ibintu byazanywe n'abavantara ntabwo ari ibintu by'i Rwanda ntabwo ari ibintu by'i Rwanda ni inyamaswa twaratewe gusa ikibazo izo nyamaswa kugira ngo zizatuvire mu gihugu kugira ngo igihugu gisubirane bene cyo wa mugani bene cyo bemera kubana n'abandi banyarwanda bakubaha abanyarwanda bakubaha buri muntu weze kandi igihugu kikagira amategeko ntihagire umuntu umwe uba uri hariya ngo abe byose agenera uwo ashaka yambura uwo ashaka yica uwo ashaka ibyo ni byo abanyarwanda bagomba kwanga ako gasuzuguro niko tugomba kwanga tukikuraho umuvumo batuzaniye bariya badukururiye umuvumo nta kindi kizima batuzaniye umuvumo ntazi ko tuzawukira ariko nitubasha kubyumva abanyarwanda bose nibo babasha kubyumva n'uwo wavuye hanze ubona ko iyo mibereho n'imikorere idahwitse azifatanya n'abo yasanze twamagane iyo mico mibi tuyirukane tuyirandure burundu bizatwara igihe urugero rukomeye n'abo bana barezwe gutyo ibyo nabyo murumva ni ikintu gikomeye cyane kuko iyo wishe urubyiruko burya igihugu uba wakishe impamvu aba bantu bavugira hanze aba bantu n'ubundi ni ba bavantara baje kwivangamo kuko nababwiye gufashe stade yuzuye abantu ibihumbi icumi ugakuramo abantu 200 gusa aho bagiye bicaye ukabatoranya niyo wakoresha iki sinzi icyo ku buryo buri muntu aho yicaye ateranya ukabambika ubusa buri muntu wese yahita abona umwe n'abambaye bahita babona abambaye ubusa niyo ntuzanakoresha rero aba bantu bari hanze aha ni baba ni ya strategi n'ubundi iri i Kigali iyo abantu bakora ibyaha ariko bivanze mu bantu ku buryo utari bumenye nuvuga ngo habaye iki ni abantu bakoze ibi abahe bantu bahe n'aha rero niba abo ngabo bagize gute baje bivanga mu bantu bakoreramo ibyaha bikitirirwa abanyarwanda bivanze mu banyarwanda bakoreramo ibyaha byitirirwa abanyarwanda nibyo semu noneho impamvu ab'i Kigali bo batavuga jambo ab'i Kigali baratitira kurusha Rugema buriya bo baratitira kurusha Rugema bataye umutwe kurusha Rugema ubwo buriya ngira ngo impamvu yacecetse nuko bamubwiye bati havayo babwira imbaraga bafite kuko buriya bavuze baba badukoreye publicity ikomeye nonese ko batewe na FLN ikica abantu ikagira ite ntibayemeye ari uko bagiye bafasha Rusesabagina bemeye ko FLN yateye ari uko bafasha Rusesabagina mbere hose hari umuntu uri mu Rwanda bigeze bemerera ko FLN yateye n'ibindi ni nk'ibyo ntabwo bashobora kwemera ko duhari kandi dufite imbaraga ntabwo bishoboka baracecetse barasera igahanga ariko barahari aho ngaho ikibazo kirahari uwumva abeshyerwa azatwereke ibyo bikorwa by'abo bavantara bakoreye igihugu kugeza aho kigeze uyu munsi niba u Rwanda aho ruri uyu munsi muri 2021 babona ari u Rwanda bushemeje bumeze neza nibasubireyo kubera ko ngo bafashe intwaro bashaka gutaha iwabo barakora iki hano hanze batashye bakagenda bakicara muri urwo Rwanda rwa bene wabo bazanye bafashe intwaro bagatahana mu gihugu aho kugira ngo baze hano dayore ntimunani zibeshye mumenye ko bicara babahiga ibyo byo ndabibabwira kuko niko bimeze ingero turazizi yenda ntabwo ari ngombwa kuzivugira hano ariko mumenye ko umuntu wese
udakomera amashyi bari yabicanye ubavuga ibyo tubavuga uyu munsi ariko ibyo tubavuga ntabwo tubahimbira kuki mbese bagomba kuza kutwica niba tubabishya kubera iki bababajwe n'iki niba umutima nawo ntacyo bashinga rwose ntaho wibeshye ntaho unyuranya na mwemayire ahubwo gusubira inyuma nicyo kibazo twebwe tujye imbere twereka abanyarwanda ikibazo dufite kugira ngo tuzabashe gushyira imbaraga hamwe tukirwanye tubohore igihugu reke bo babeshya ngo barakiboye kandi baraje kuki nuko ukihamba mu by'ukuri u Rwanda bararuhambye ntabwo rukiri igihugu n'igihugu nzahora mbivuga ni igihuru cyuzuye amenyamanzwa koko urumva abantu batinyuka ngo akabyuka igico kubajya kwica abana birarira mu byuka ase baraye mu byuka ariko bafite ubundi buzima aho kugira ngo urumva imikorere y'inkotanyi bateje ibibazo ariko ntibazi kubikemura bo rero ngo bazi ko kwica ngo ari ugukemura ibibazo ubu si imyaka 27 ubakemuye mbese sinjya amenya njye ntabwo njya amenya imitekerereze yabo gusa umuntu werekanye ikibazo akaba ari we bagira ikibazo aho kugira ngo bashake ibisubizo murakoze ntacyo navuga ku bavantara bateye ubute bateye mbese wavuga ngo iki umva biteye ubwoba njya nibaza rwose ni ukuri hari igihe nicara ntabwo mukusenya kiriya gihugu ari njye ntujya uze uriya Dani Munyuza njya mutekerezaho cyane kubera ko ari we wicaga abantu ibyumba aho biciraga abantu ibyumba baravuga ngo bajyanye kwa Dani Munyuza urumva ibaze ko uyu munsi ngo ari we shefu wa polisi mwibaze mwumve ukuntu mu Rwanda bapromotinga umuntu ukora ibibi mukanya wavugaga ngo umujinya wa uriya ngo kiriya kigirwamana cyabo ngo ni umuryango uwo muntu ni umuntu uca hariya abantu bose bagakangarana inyumvira namwe inyumvira moderi y'abantu dufite mu gihugu abakuriye igihugu uwitwa we ingirwa perezida we njye mwita ingirwa perezida kuko njyewe purumwa ino merite pa detre perezida je suis desole muzambabarire n'ubundi ariho atabikwiye ntawigeze amutora nta n'umunyarwanda ari kumutora rwose ibyo nzahora mbivuga nawe arabizi ko adashaka gutora ko ntabwo ngo kuki mutica ngo ikibazo nimwe mutabikora nyumvira nawe akajya ibyo ukabivuga imbere y'abana uri umubyeyi warabyaye ariko buriya ubundi bibariza akabazo buriya babyaye abana babo babifuriza kujya mbere gute kujya mbere mu bugome niki babatuje nibaza iyo abivuze kuriya agataha k'umugore aba yabyumvise we yifata asembese yifata ate se nyine wabonye iyaba undi mugore muzima aba yaranamutaye dayejo ari umugore wiyuba inde ngo uwo bita ngo ni first lady ubundi ufite umugabo umeze kuriya wa muta rwose yatashye we yifata ariko aba yayivuze bari kumwe de nari nibagiye abari kumwe uriya first lady nawe ngo ajya kubita n'abagabo huko hari abagabo ajya afata mu mashati bakabakubita rwose uriya nawe ntabwo yoroshye we n'umugabo ni nabo baturushije kumenya iyo jenoside baturusha kuyimenya none se iyo wumva munyandinda avuga ngo cyangwa rugema ngo turi interahamwe ngo turi abatabazi twarabuze abantu twarabuze ababyeyi tukabura abavandimwe tukabipfubye we ari hariya arinze abo ngabo abo bicanyi urumva navuga iki ngewe nta kintu nge narenzaho kuko iriya jenoside yabaye nk'iturufu n'ibintu byayo iyo nshatse kubijyamo ngewe mba numva ntanashaka kubivuga kubera ko abariya abantu ni abantu b'abagome babandi bambaye umugoma babandi umuntu uza akakwita interahamwe kandi azi neza azi ibyo zagukoreye kandi abirebera nibo bajya guhanurira ndege ya Habyarimana bayihanuraga bazi ko bigenda bite shefu wabo Kayumba ntabwo yabivuze muri Untold Story ntabwo yavuze yuko bari babizi ko guhanura indege ya Habyarimana ari ukongeza ishyamba muki gushyira igishirira mu ishyamba mu gihe cy'iki ubwo se babikoraga bazi ko bizagenda bite
hari bazi ko nyine interamwe zose ziri mu Rwanda zigomba gupfa natwe turimo none abangaba abo babikoze nibo bahindukira bakigira za nyoni nyinshi bakita kuma bagagara ku musozi kubera kugira amajwi menshi no kumenya ubucakura no kumenya iki bakumva ko aribo bagomba kuvuga abantu bagacece buriya hari ibyishi byo muri genocide ntajya mvuga ariko atari uko ntabizi cyangwa atari uko iki ari ukugira ngo gusa ngirengagize nikomereze ubuzima nikomereze ubuzima bari abantu bakwicira umuntu bakakurusha uburakari je nakubwiye ko iwacu ntuhazi se mwemaye wari uri hari i Nyamirambo niwacu ku Kimisange i Nyarurama hariya ni metero zingahe kugera ku Irebero Irebero ntibahafashe ku munsi wa mbere ntitwamaze icyumweru turwana n'interahamwe none se ntibaturebaga unyibukije ikintu jambo buriya ngo baje kutabara iyo barimo kuvuga ngo barokoye abantu ukanibura imvura y'amabombe basukaga i Nyamirambo hatuye abantu yihorere bari abantu iriya mvura y'amabombe basukaga i Nyamirambo njyewe nayibayemo iminsi ijana yose kuva ku munsi wa mbere byatangiyeho kugeza ku munsi badekaraye ko bafashe igihugu nari muri iriya mvura y'amasasu nta nubwo wanyita umucikacu ubundi wanyise n'uwasagutse kuko nibyo tumunirira wasagutse kuko n'ubundi icyo kimu ntaho rirajya ubusekeje utararo nyamara bari barimo bamuririra ejo bundi bose baba barimo barira ariko warangiza ariko uguza abantu uzi abacitse ku icumu bakindaguwe nyuma ya genocide aba bantu bose bari hano hanze bari mu buyobozi Kayumba Nyamwasa yayoboraga DMI niwe wapangaga izo operasiyo zose abo bishe bangana iki kandi bitwa ko bacitse ku icumu none mu gihe twivugira tukavuga tuti nyamara ibintu mwadukore ntabwo ari byo ngo turimo kubavangura ngo nitwe nterahamwe cyane bishe abantu bacu ushaka kuvuga iki ese niba bajyanye oyeyo umutsi mba ndi uwabo cyane ariko ubu ntacyo mupfana ubwenge bwari mubona benshi bwamenywe na bose ubuse iyo ubona Marie Jeanne yicaye hano umugabo we baramutwaye bari kumwe kandi bitwa ngo bari muri ka yabo ya Byumba yarangiza yavuga ati murabicanye ngo naceceke umuntu wari warokotse bakamuze bakamukura iwe bakamujyana ngo bagiye kumurindira ahantu bakamukura i Kigali mpaka bakajya kumwicira i Kigali ikagira inzira kugira ngo bamugendeshe umuntu ajya kukwica akabanza gukuramo ijisho rye gahunda ko kwica yakwishe bikarangira atabanje kugutoba ubugome se bukazaza ryari nibareke tubahe amazina tubahaye hari ikintu nari nibagiye hari indirimbo ya Masabo ivuga ngo akavukire ati ugiye abavantara barahari abantu ko batigeze barekaraba bariya bavantara bakiriya gihe bariya baje kwimura abantu ku Muhima ko Masabo yabaririmbye ko ntigeze numva umuntu urekaraba ese ikindi kibazo kimwe gusa mfite ko bajya batubwira ko ngo diaspora ari intara ya gatandatu ntiri hanze y'igihugu se ni intara ya gatandatu bahakana ubuvantara kandi no hanze hashobora kuba mu ntara bagafotora abantu barangiza ngo dore amazuru yabo ngo ni ubuhutu kazi ngo bwirirwa ngo bwabeshyaga urumva abo bantu ari baguze ubututsi ngo kwa kambanda ubwo butunzi ni ubujyane n'ibintu byose babitwaye bose nababwira icyo batazashobora gukoraho n'ubuzima bwanjye ubu kuva narabacitse bari hariya muri kiriya gihugu ntibabaye burya si buno bajye babimenya ko burya si buno
bari mu Rwanda barampize nahizwe n'interahamwe ndazicika Imana irandinda barabo barampindiga ndi mu Rwanda nabo ndabacika ubu rero bahahanze bo ni ubufu ntabwo bankanga bari ni bankanga nibanera nubwo ibyo barimo kuvuga batwite interahamwe batwite iki nibajyane batwite ibyo bashaka byose batwite ba genocideri whatever ibyo bashaka byose nta kibazo dufite rwose na kimwe icyo dushaka nuko bareka u Rwanda gakondo y'abanyarwanda ikongera ikaba gakondo ibyo ngibyo byo ntabwo tuzabihagarika tuzaburana nabo tuzahangana nabo kandi rero ntabwo tuzongera kujya tubataye igihe kinini cyane ubu tugiye kujya twihanganira n'abari mu gihugu ariko kuzajya yitambikamo hagati tuzajya tumunyura iruhande twikomereze narigiye kuvuga ngo tuzajya tumuhitana Ubu se Kadafi ntiyapfuye ibye bakabibohora ntibabonye ko bahita bayohoza na hoteli ye yari yaraguze mu Rwanda bakayimubohoza hari abantu n'ibisambo n'ibisambo bikomeye cyane nubwo hoteli se ntiyari ya Kadafi rero sinzi umuntu twaganiriye dushaka ibintu batahinduriye amazina noneho tugera kuri Meridie izina bararihinduye barakeraho umubano ariko bashyiraho ikintu cy'ikizina cyo kwa Kadafi twarimo tubara ibintu batahinduriye amazina tuvuga Stade Amahoro tuvuga Rua Faisal tuvuga Village Urugwiro ati biriya ko bibagiwe kubihindura ati buriya rero ibyo bahinduye byose babyise ibyabo ati buriya nabyo ntitubivuga bazabyumva nawe ndabibukije nabihinduriye amazina nabyo buke babihinduye ariko ntibabihindura ya Stade Amahoro turabizi niyo kwa Habyarimana yubatswe muri 88 bayihindure bayigire iyabo nk'uko bahinduye ikibuga ntibahindure Faisal cyose ntibabihindure n'urugwiro ye rwo baruhirinda izina bararirimbye ngo bagiye kuhindura ngo kuvugurura stade ngo bayongere ngo ijye yakira ngo 60 ngo ubu yakira 20 birabananira ngo noneho ngo bagiye kutwikira ngo uruhande rwo impande zose abantu bajye batwikira ibyo birabananira ariko amafaranga biba bakire bafite bajya kugura abazungu bajya guha abazungu ifuku biyatunda bafite bacukura umenye icupa aho bayataba basanga bayabatwara yewe reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu ikiganiro cyari kizaba aba bantu tubavuze navuze ko tuvuga ibintu barimo gukora ariko ubutaha tuzaza twivugira noneho ibisubizo uko abantu bakwiye kwirinda aba bantu n'uko bagomba gukora batikoresheje kugira ngo duhindure ibintu mu gihugu cy'u Rwanda rero reka mbahe umwanya wo gusoza ndahera kuri Rutayisire Marie Jeanne umuhe munota nk'umwe cyangwa ibiri usoze ariko ugana ku mwanzuro nyine twari twavuze tuti hagati yacu abo nakwita abahoze mu Rwanda abasope n'ababaga mu Bugande cyangwa hehe simbizi batahutse bakaza mu Rwanda bagera mu Rwanda bakiremamo udutsiko tw'abavantara tuhemukira abanyarwanda abo ngabo ninde wigiza nkana ese ibyo twavuze byose imyitsi byose twavuze nabo nibyo bavuga kuko nabo barabivuga ku maradiyo hirya no hino ureba ugasanga ni bande bigiza nkana mu by'ukuri mu byo tuvuga wenda wagana ku musozo tunasoza ikiganiro urakoze ewe urakoze Jean Paul kongera kunsubiza ijambo njye mu gusoza nakwivugira ngo hagati yacu abari mu gihugu nabo bavantara baje bakatwicara hejuru njye niko mbyita batwicaye hejuru mu by'ukuri
bakaba rero bashaka kwiriza nkayingona ndagira ngo mbibutse ndirimbo ya Kizito ngo hatakanyira ubukozwemo nyirubuteranwe nake bakirumira umunyarwanda wese nawe afite igisubizo yatanga akabwira abo bavantara ko ibyo badukoreye bidakorwa ndetse ko twebwe tunabyamaganye ubwo rero niba abanyarwanda bazemera gukomeza kwicarwa ku gakanu ubwo nibakenyere ariko ngewe ku bwanjye nababwira ngo nimuze twigobotore agatsiko kabavantara kugira ngo tubashe kubaho dutuje kandi dutekanye mu gihugu cyacu nkabwira rero nabo bavantara birirwa biriza basubiza amaso inyuma barebe ibyo badukoreye niba rwose ari ibintu bishimishije ko twabasasira bakaryama bakanezerwa ubwo nyine nibakomeze urugendo ariko twebwe tubabwiye ko ibyo bintu ngo tutabyemeye kandi tubabwiye ngo hari kera uyu munsi ntabwo bigishobotse nibashaka basubiza agatuma impembe bazisubirira iwabo murakoze nta kindi kintu numva narenzaho ubundi bisubizo tuzagenda tubishaka tungurana ibitekerezo ariko ibisubizo nitwe tubifite uko twabakiriye tukemera ko twicara hejuru ni natwe twagomba kongera kubigobotora tubabwiye ko bitagishobotse murakoze urakoze cyane ninge ugushimira kandi n'abanyarwanda baragushimira cyane nahoze incisha amaso muri comments abanyarwanda bashimishijwe n'ikiganiro twabahaye kuri uyu mugoroba bari ku mugabane w'Burayi muri Afrika hano muri Amerika na Canada rwose bishimye cyane ku kiganiro twabahaye ubwo ndagushimiye kandi nawe ngira muzabisomera uzabibona rero madam mwemayire nawe wa sezera unatanga n'umwanzuro urakoze umwanzuro burya ni uri mu kiganiro umuntu yamaze kubabwira aho ikibazo kiri kandi ikibazo aho kiri hari na consequence hari ingaruka izo ngaruka rero buri muntu wese burya yakwirinda ingaruka hari umuntu bigeze kubwira bati wakwizeye imana ugakorera imana ati se ndamutse niyimye kuri ino si ati nagera mu ijuru ngasanga ijuru ntariho aramubwira bati rero byaba ari bibi kurushaho uramutse wanze kurikorera wagerayo ugasanga rihari ntacyo waba uhombye wararikoreye uri ku isi wagerayo ugasanga ntarihari nta kintu waba uhombye ariko waba uhombye cyane wanze kurikorera wagera mu ijuru ugasanga rirahari rero hitamo igikwiriye bariya nabo ni abantu bavuga ngo reka duhemuke uko tubishaka uko leta ibitegeka kubereho uko twibereyeho abapfa bapfe nta kibazo kubera ko n'ubundi iyi leta irakomeye nta hantu izajya kugira ngo mbibutse ko bwibira muribeshya pe muribeshya ndetse cyane ahubwo nimutekereze ngo mbese ndamutse nkomeje kubaho gukora nabi nya iherezo rikazaba rihari nazerekera ese uyu mwana wanjye ni kubwira ngo ubwoko ngo uzita abandi bana ngo ko ari barya bavuze ko ari bari inzigo umunsi bigahinduka uwo mwana wawe waroze yazajya he ese ukora neza ko ntacyo nta kiguzi bisaba mugani wa pingore ko nta kintu bitwara kuba mwiza ko ntacyo byagutwara urahitamo kuba mubi ngo leta irakomeye ngo ntabwo izaba niva uzajya njye natekereza hateye ubwoba kurushaho ni ukugira ngo ihirime nawe uhirimane ushobora no gusanga nta n'inyungu igaragara wagizemo gusa barakubwiye ngo genda ushinje abantu kugenda ugura ibingibi ukagenda nawe ukagura igitifu uhembwa udufaranga urya ku kwezi ugashira wikopesha warangiza ukazasanga uzuza ubusa akamanyu k'umutsima nabagira inama yo kureba kuko kure hahari ni ukwiyongoma izo nkotanyi aho bavantara ishobozabiri ese ntabwo mwigeze mubona abantu bambaraga amakaravati bakomeye cyane bo kwa Habyarimana babazaga umuntu ngo uzi ico ndico ntabwo mwigeze mubabona karakeye bahinduka mbega ikigo
so no baby kibuza ajaye uzareba karavata utakishyiramo wasubiye muri za sandari urabyifuza se ariko ubyifuza hano wanabikuza cyacyo nabagira we inama bose nibatekereza ijuru nk'irihari nibatekereze u Rwanda nk'uruzavamo FPR kabavantara bazatakaza umwanya nimubatekereze mutyo kuko bizaba munsi byabaye uzajya he nge bitabaye ntacyo naba nkomba kuko nta maraso mfite ku ntoki ariko se bibaye uyafite ku ntoki uzajya mutarayisiga wayihuye warayisize wakucuje Eh mura muki. Urakoze mwe mayire urakoze. Nawe Marijani ndumva nta kintu gikomeye cyane na kongeraho kuko kishi mwabivuze abo abavantara baje baseka intera hamwe bavuga ko zabaza abantu sikabaga abagore ngo zikabakuramo abana ngo kwari abana babatutsi ngo barongwe n'abatutsi none nabo twabonye ingero z'uko nabo babaze abana babo ngo barongwe n'abahutu ubwo mbese ni mahwi bose bakora kimwe none navuga ko na nyina ubabyara ari umwe ubwo rwose ni imikorere n'imwe yaba abavantara twumvise ko basigaye bihisha mu bishanga bagaye bagashinga abantu inkota bagatwika abana munsi ya za ruhurura ibyo byose ni ubugome ibyo byose ni ubugizi bwa nabi burenze n'ubwizo ntera